Ntugashake gushokura inzoga ya so, warasaze wowe. Wari wambwiye ngo uraza kugura jus, ukaba utayinguriye. Jus, wowe urabona hano hantu wapfa kubona jus? Icyo banza wicare unaruhuka, umuntu ashira inyota, urabona. Ye, urimo uranywa wenyine, njye ntabwo ndi kumwe, ndaza kubyemera. Reba ukuntu Aho se nta nubwo umuntu aranaruhuka ngo ndimo ndanywa ngiye, tuza wicare, jus barayikuzanira. Reba ukuntu Iriya ntabwo ari twahuye resitora se? n'abamama ugatangira kubatereta, ndaza kubibwira mama. Batereta se ko ukiri muto utarakura, uragira ngo uterete nawe? Nushaka ungurire jus yanjye. Nyine reka wanyemereye. njyewe nizaniye inkangaza yanjye, tuvugana ko ndi bukugure jus tugeze turangije siporo, sibyo? Tugeze mu mujyi rero, hariya hari resitora, reka nze nduhuke ngutumire jus yawe. Ubuse reba uricara kunywa, njyewe Mbese nta mafaranga dufite? Urabona Ngakira ngenda soma. byemera ntabwo ibyo None se nabibona. nturanakura, nta n'umwana unywa inzoga, nta n'ubundi ntayo nari kugura. Ndaza kuza kukurega kuri mama ko twagiye mu mujyi turi muri siporo. Bariya bakobwa twariganye wa kana we, bariya bakobwa nako babaye abagore, ntabwo bakiri abakobwa twariganye. Uriya nubwo wabonye namusomye, none se uyobewe ko turi muri viziyo? Wamusomye kuki? Wamusomye se mama ahari? Kukwita se uyobewe ko wese ubona ko ujya usomana n'abasore? Njye nuko nyiri umukobwa wo kuba ufite mama niwe wakawusoma. Mbese mama wawe twe twagendanye? Ndaza kubimubwira niba uzi ubwenge. Njye keretse iyo mbasoma ku munwa, nkasoma mu munwa. Nutangurira jus yanjye ndabivuga. Jus, ntugire ikibazo, jus zo Zana amafaranga rero njye kuyigura kugira ngo duceceke hatagira nyine n'umuntu kubuceceka, reka nze ngutumire. Cyangwa se ngo ufate akarikoti. Ngufate. Reka nze nguhamagarize bakuzanire jus atuje, ariko wagira Si wowe bakubuze neza. Reka, ni umukobwa wanjye, ndagukunda, ahubwo nuko ariko ejo bundi warasinze unkorera ibintu bitabaho, habura ibintu wari urimo urankora mu cyumba ngo njye kumanika supanete. Ariko kubarigura ni bwo. Ese ubundi reka nanjye nkugarukire, buriya ibintu ari amabara wari ugiye gukorera mu cyumba, iyo nza kuba umubyeyi gitoya nkaguhubukira nkakora biriya bintu. Ariko nta n'ikintu Aho bitwaye. ngo noneho ndege nanjye nkurege kuri mama wawe. Okay, noneho tureganye, tuvuze ngo nasomye uriya mugore, noneho nanjye reka nzakuregere mama ko wasinze mu cyumba cyawe ukanshuka ngo ninze nkumarikiye supanete, najyaho ugashaka kumfata ku ngufu. Ubwo se urumva mama yabyemera? Ahubwo ahita avuga ko uri indaya waruje kumfata ku Umuntu ngufu. w'umwana Wowe uri umurezi. Ese umubyara? Mama aranyumva kurusha uko akumva. Nyoko arakumva. Icyo namubwira cyose yahita avuga ati n'ubundi uriya mugabo namushatse akiri mutoya, niyo mpamvu yari agiye kundongora ari umwana, ahubwo wumfate neza. Wese ntabwo twakubyaranye? Nshaka. Keretse narakubyaye ku gasozi. Ubwo se akuzi ko ubundi ufite igishorobwa mu mutwe, ufitemo ubanza harimo igikono cy'inyamushongo mu mutwe. Akofiye wajyoreka nk'ubwo ngubwo iyo urimo uvuga gutyo ubizi neza ko ariko uba uri kumara ukuntu nyeye mama uzafata ifoto. Erega ariko ukeye nanjye ndakeye, ni njye wakubyaye. Nese ko nari kuba iyo mba buretse iyo nza kuba mfite isura nk'ikinyogote nari kubyara umukobwa mubi. Njye nawe Ariko nyine kubera ko mfite turahuye. agasura keza, ni njye wakubyaye nyine. Iyo ntaza gutera inda nyoko ntabwo Njye nawe waravuyemo. ntabwo tukiri batoya. Ndi mutoya wamushenze, wari njye wakubyaye. Ako kagakobwa ubundi ufite Kuki ubyara umwana? Ariko mwana, ubundi nyamara njya mbona wa nyoko yaratewe inda n'amadayimoni. Amadayimoni? Ahubwo ubwo niba utangiye kunyihakana ndaza kubibwira mama nabyo mubwire ko wananyihakanye. None ubu ugiye kugenda umbeshyere kubera nayo njye uri niwe wari ugiye kundo ako muhora kivugisha ukuri. Nutangurira nk'amaji atatu. Nta kibazo wabashize, ndazikugura. Eshatu N'ubundi ndi n'utatu. inshingano zanjye simba afite muri abana batatu, inshingano zanjye Ndaza kubibwira mama. ni ukubafata neza nkabagaburira Mubwire ko wananyihakanye, wavuze ko yankuye mu gasozi, ndabimubwira. Wabyereka nkubwize ukuri muhorake, nta ntabwo ngusaba imbabazi muhorake, nta nubwo ngusaba n'imbabazi aho ngaho, urumva aho sinkubeshye, ndakubwira ukuri kw'Imana. Njye nkurikije imico ufite muri iki gihugu, nta muntu nari numva w'umubyeyi ufite agahinda nk'akanjye. Ni gute ubyara umwana agashaka kurongora? Ubundi njyewe abagabo b'iki gihe Ejo bundi uzi ukuntu watuna Hey, papa, urabona tumanike supanete. Hehehe. Nese urabimbwira ibyo ngibyo? Ntukabone ngufata neza nk'umwana wanjye ngo wihereze wumve ko naryamana nawe, ndakwiyamye. Ahubwo ugomba kubikorera ibyo ngibyo kubera ko iyo ufite umukobwa ukwitaho nyokata. Ese abasore bari muri iki gihugu, wabuze undi musore mwakorana ku buryo wakwifuza kuryamana na se? Bakanyandukaniriza isema n'umubyeyi, abasore baba muri Kigali he hose. Papa, nanze ko abandi basore bazantera za sida, ariko nabonye uri imboga. Imboga ari imboga, ari ni isogokuru wawe. Amushenzi, urabona ukuntu ungana, areba nameze imvi umwana. Papa wanjye ni bogari, uri kumva? Yego. Rero ntinkakubwira ngo uri mwiza ngo nurangiza wumve ko nakwifuje, kandi ko nanakwifuza ntabwo ari icyaha. Erega so abaye mubi n'ubundi ntabwo wazabona umugabo. Mbaye ndi mubi wabukuraho umugabo. Impamvu nyine ndi bogari nanjye niyo mpamvu nabyo Ariko umukobwa. urinjije sikuri n'umuginga, uribaza ukanisubiza. Ubundi wajya ugira ikinyabupfura. Ni gute umwana atuka se ngo ni injiji? Ubu igicucu na nyoko nawe ni igicucu. Ubona iyo ubona nyoko ana akamara amezi 4 ngo yagiye ngo muri misiyo. Yamaze. Ese ubundi ubu ngo nawe warageze ugahwenagira, nahura n'abakobwa twiganye muri siporo nabaha umukobwa kabizo, ndabibwira mama, ubwira nyoko se? Ubu nyoko ahantu hari abagabo bari kumwe ndabazi njyewe. None se urinda ujya gufata abo bakobwa ntabwo mba mari? Noneho inyoko azajya ajya muri misiyo nanjye ngo usigarane wowe ndongore wowe. Ngomba gusigara ku rugo rwa mama nkarucungira umutekano. Nyine uzajya untekera, ungaburire, nanjye akazi kanjye ni uguhaha nkanabagurira ibyo mushaka byose, imyenda, ji, byose, minerval nkayitanga, nta bindi. Umva n'ibyo mbese, kuryamana nanjye. Nurangiza ujye guca mama inyuma. Ntabwo nyoko muca inyuma, wagicucu we, jya ugira ubwenge. Nyoko ntabwo muca inyuma, muca imbere, wakikora igihe. Wasomanaga nari kukureba. None se namuciye inyuma ko namucaga imbere, wakicucu we? He. Isuku y'igikobwa ni igicucu. Niba gusa wambwiye ko ndi bogari, ariko muhora kivugisha ukuri, wambwiye ko ndi bogari, sibyo? Nyine abagore twiganye, harega n'abagore b'abagabo, nyine hari abagabo baba batazi gutanga keya mu rugo, kandi urabizi ukuntu nyoko mufata neza. Niba ngiye muri siporo se, hari ibigore, urabona biriya bigore biba biri binini, biba bikeneye n'abapfubuzi. Gapfubuza ihene, none urumva ushaka kujya kuba Nyine niyo urabona impamvu mfite aka gatayi, wamushenzi we, nawe usigaye unyifuza uri umwana wanjye. Biriya bigore ubona binini bifite amanyo biba byagiye muri siporo, biba bikeneye abasore nkanjye. None se ugira ngo nyoko yankundiye iki? Urabona nyoko yanshukishije amafaranga, urumva? Bivuze ngo uri Uzi ko buriya nta no gukunda mama wamukurikiyeho amafaranga. Oya, ni ibyisubiyemo, ni amateka yisubiyemo. Nyoko buriya yari yararongowe n'umusaza ufite imyaka 70, mama wawe afite imyaka 21. Noneho uwo musaza aza gupfa asigira mama wawe imitungo. Mama wawe noneho ahita aravuga ati: "Reka nshake umusore nanjye tungana turongorane." Mama wawe buriya yarandongoye, ariko uwo mugabo wari warabyaranye na nyoko, nako wari warashakanye na nyoko, ntabwo babyaranye. Noneho ndongora mama wawe turakubyara. Noneho kubera ya mateka ari kwisubiramo, none nawe usigaye wifuza kuryamana na so, niwe ubera ikigoryi, wagicucu. Ahubwo ikigoryi ni wowe. Wanjye se ko nyoko yari yararongoye n'umusaza, njyewe noneho ndongora nyoko kubera yari afite amafaranga, nyoko arandongora. Ntabwo mbeshya, nyoko yazanye amafaranga arambwira ati: "Reka dukundane, dore wa musaza yapfuye." Kandi urabona iyo Mama yakurongoye ati kandi umuntu Oya, nako mama wawe andusha imyaka 20. Ubusanga bwawe nibwo nkubwira. Umva, uracyafite ubusanga bwinshi, uzamenye no kumenya kwiga. Niyo mpamvu mubwira ngo ngwino usange akana gato nkanjye ukiyigizayo ryo ukigira injiji. Niyo namugiriye Yego. ko nata nyoko nkaza nkakurongora. None se ubwo iyo uvuga ngo mama yarakurongoye, mama kurongora gute? Nyine kubera ko nyine mama wawe yari afite amafaranga, agiye afite amafaranga, arambwira ati: "Dore mfite amafaranga." Amafaranga niyo Kandi uri yakurongoye? umusore. Se mama niwe wakurongoye? Nakoraga iwanyu, wa gicucu, mama wawe yari umukire. Kumbe wari umupaka se wo mu rugo? Umva, ntabwo nawe umupapa wari wakavutse, wamushenzi, ntakakubyaye. Umva haruguru Wari umupaka njyewe se wo kwa nari ndi umukozi w'umugabo wa nyoko, uriya musaza wapfuye. Nyine. Umva se nyine, noneho nyoko aza umusaza aza gupfa, mama batabyaranye amusigira etaje, amusigira na ya nzu ujya umbwira ngo yaguhaye ya Kimironko. Noneho mama wawe arambwira ati: "Rero uri umukozi wanjye kandi witwara neza, reka twibanire." Noneho nanjye urabizi nari ndi gushaka amafaranga. Icyo gihe nahembwaga 100,000, ngo fata 100,000, nakodeshaga inzu y'40,000. Ngaho ibaze, nkarya mu mujyi urabizi ibiryo byabo birahenda, ipura ni 500, shyiraho 45,000, ubwo nabaye 85,000, 15 si ubwo yazagurira ipantaro nkacyo. Noneho mama ahita ambwira ati: "Rero reka nkubwire, witwara neza mu kazi, uri umwana mwiza, reka twibanire." Urumva rero barajyanye ngo urabona ngo ngewe ngo watunayerega ukagira ngo ibyo uvuga bifite ishingiro, ahubwo umuryango wanyu ubanza so yari umugabo wa nyoko yari yarazanye amadayimoni, amadayimoni yaraya se yahari yarahaye umugabo wa nyoko amafaranga, ubanza nyoko yarayigukurijemo akaguterekamo, akaba ariyo magushuka ngo ntereke. Batereke mu nda yawe. Ubundi se reka nkubaze, wa gipoko, iyo urimo wivugisha gutyo ubu nzongera kuko nkimara kumenya ko wari umupagasi wa mama, ntabwo nongera. None se wa mushenzi, uyu nguyu ndi boss ariko. Wenda Ndi kano so. kanya uri boss, ariko kubera amafaranga y'iwacu kwa mama ni amafaranga ya mama yatumye Ariko wa mwana ukira utazatuma ubasha kuwumubyara, ariko ntabwo ari kuzambyara ngo ari umukobwa nkanjye. Ahubwo niyo mpamvu ugomba no Uzirushya. kundongora. Muko uzirushya, si tuvuye muri siporo? Kado mumuzanire ji, ibakuzaniye Inyange cyangwa iya Paul. Njye umva, nushaka unayireke. Ako si koko umwana wanjye ko ngukunda. Murakeye mwana wanjye, umva kubwira niki wifuza muri kano kanya nyikora, ariko uhita ntuzongere kuntesha umutwe. Urifuza. Ariko muhora ki basi muri kano kanya ni iki wifuza, mwana wanjye? Dore twaje muri siporo, dutahe wishimye useka. Ni iki wifuza? Ikintu ndi kwifuza ubu ngubu kano kanya, uragikora cyangwa ntabwo uragikora? Njye ngaho kimbwira nicyo gishoboka ndagikora. Amafaranga ndayafite, reba mbanye na nyoko neza, nubwo kubera amafaranga yamusaje, dore amaze, niba yaragiye Dubayi ntakimbwira nawe yagiye, niba yaragiye kurangura mu Bushinwa, niba ari Dubayi, yo muganga aramwe ubundi gushaka amafaranga ngo chéri ngo tuzakire. Reba agize imyaka 50. Ariko ubona mama kurusha no gushaka amafaranga, ukaba urambwira ubusa. Muri nyerega nyoko arashaje, ngenda cyari ibogari, niyo mpamvu nawe unyifuza wamushinja. Wamushenze ahubwo kubera ko ushaka guhiga amafaranga, niwe wakabaye ukiga kubera ko ukiri mutoya. Ahubwo nyoko buriya mbona nta bwenge afite. Yagakwiye kuza nkamushajisha neza, ariko yirwa yasamye mu mafaranga. Amafaranga dufite, reba njye kuba nkiri mutoya nkaba numva ko amafaranga dufite ahagije, ariko nyoko yirwa yasamye ashakisha amafaranga ntazi mbese atazatungira. Wari uzi ko ugizwe n'amafaranga ya mama? Okay, niba ngizwe n'amafaranga ya nyoko, ngaho uzamubwira nyoko. Aho uzi icyo yankundiye, uri igicucu, ni ukubona ugenda uzabanza ubaze umenye ibanga nyoko yatse ryatumye nkunda yanyu. Tunarana, iryo ryatumye unkunda niryo rya uva mu byawe ukaba muri abo abasore batuye muri uyu mujyi, kuko harabuze umusore mukundana ngo urashaka Ahubwo se. Ikigo icyo utazi, mama uzi ahantu ari? Ubundi barakundanye. Mama uzi ahantu ari? Ari? Yagiye gushaka amafaranga. Azagaruka, ariko icyo utazi, mama ntabwo yaba afite amafaranga nakuriye. Ikintu utazi, uzi aho ari? Ari? Mama yagiye muri Congo. Muri Kongo se yagiye mu mabuye y'agaciro noneho? Njye naramwumvishe, nafashe telefone yayindi nini, kumva no mama bamubwira akigira igishwi ngo nkwi, ngo mama azagaruka, ngo mama yanjye arankunda, ngo umugore wanjye arankunda. Noneho yagiye gusura famille y'umugabo wese? Yagiye kunshakira amafaranga. Bikimara gusa mama mama nasomye muri telefone ye harimo SMS n'amafoto menshi cyane. Umugabo yamwohereje amafoto ari ku mazi, ari ku mazi muri Congo, uri kumva byatembereye. Bari kwandikirana ama SMS ngo azamusangeyo. Cyane, niyo mpamvu nyoko yambwiye ngo azajya i Kinshasa ngo gusura ngo famille ngo y'umugabo we wa mbere. Noneho niyo mpamvu nyoko yambwiye ngo azajya muri Kongo ngo i Kinshasa ngo gusura ngo famille y'umugabo. Yemba ariwe ukubwira, nkanga kubikubwira ukigira igishwi, ubwirwa mama ajya kunsiga hano yasize ambwiye byose. Ariko uzi ko nigeze kubona icyapa muri telefone ya mama wawe, yegamye ku cyapa cyanditseho ngo Libreville, namubaza se ujya Kongo Brazzaville? Ubu zahuye. Sinabyitaho. Ugomba kubyitaho rero, ukamenya ko mama yagiye, kandi nashaka ntabwo azagaruka. Na biriya bintu byose byo mu nzu yasize abinyanditseho, noneho mbikubwira uze kumbwira ngo reka n'ibipapuro. Si umukobwa wawe? Mbese niba ndi umukobwa wawe? Ariko iyo ataje inyanditse ni alimentation yitwa inyanditseho, imodoka zose nibyo zanditseho. Hakuriye ikigo ry'igihugu. Oya, ahubwo warasa. Kuri fake. Nyine nyoko afite imitungo myinshi, hari n'iyo ntajya nitaho kumenya, kuko buriya mama wenda mwizera kandi turakundana. Wamaze. Ariko niba asigaye ajya mu bandi bagabo, muharakene ntumwize. Nta kintu undi bukubwire, reka reka. Se muharakene. Niba ushaka kugira ikintu umenya, uyu munsi uraza turarane, nze kujya kuryama nsanga wageze iwanjye ku buriri. Ko jus nayitumije, wambabariye nk'umwana koko? Basi mbwira nkora iki kugira ngo Maze no gukura, nta nubwo uzongera kungura amaji ngo mbese njye nyemere. nkuye inzoga se? Ikirayo, umva nkubwire. Mbwira n'inzoga Uyu ushaka munsi ndayigura, ariko mbwira ikibazo mama wawe niba asigaye ajya mu bandi bagabo. Uyu munsi nuza kurara mu cyumba cyanjye ndabikubwira. Ariko se koko muhorake, nk'umwana wanjye wambabariye kwera? Koko mbabarira, mbwiza ukuri, iyi ni inzoga yose ushaka ndayikugurira, ikintu cyose ushaka n'umwenda mwiza turajya muri shop ndakugurira, ni ukuri kw'Imana. Ariko mbwire koko, mama wasigaye kuri ibyo bintu koko? Ibyo ntabwo bindeba, uze kunsanga mu cyumba mbikubwira, nutazi ubyihorere, ni wowe Ariko ukeneye kumenya ntuze amakuru. kongera gushaka unkoraho. Dore ubushize wankoze ku gitsina. Ah, Umwana koko akora ku gitsina cyase? Kugukoraho se n'icyaha ni iki? Nazi urabona ndi umwana utazi ibintu bya siko bimeze, cyangwa wibwira ko nabizi ubwo nakungukaga uri koga ntabwo nakubonye? Ndaza mu cyumba cyawe, ariko ntiwongere kuzana ya mico yawe idahwitse yo kushaka gukora ku bugabo bwa so. Wajya unyubaha koko. Ibyo ntabwo bindeba. Niba udashaka kuza kumenya ibya mama, ibyo ni akazi kawe, ntabwo bindeba, kandi igendere. Nyine ndaza nkubaze nk'umwana wanjye ahubwo chérie we, nkuzanira agake. Agukunda, uri chérie, uri bijou, uri baju bana, uri n'akarinda, uri kanu, utuntu twose twiza, uri n'akarabo. Mwana wanjye, reka ndagukora ko ntuze kongera kunkora kunkabakaba, sibyo? Ah, papa sha, wowe uzi kuza ndaza kukubwira yuko uzi uvuga neza nyine, witware neza nk'umuntu w'umugabo, sibyo? Fata peace kandi Akira. ndaza Peace, ariko nta gusubira. ntunkoreho. Ni ukuri basi ndaza, ariko ntunkoreho, sibyo? Papa, nkubwire rero, ibyo byambara uba umaze no kubirandura. Niba utari buze ngo niba nari bugukoreho, ni akazi kawe. Ubwo dutahe, ibindi ntabwo bindeba, ubwo byarangiye. Haguruka uze dutahe. Nta kindi kintu turi buvugane. Ariko mwana wanjye, ni ukuri kw'Imana, mbabarira, sibyo? Haguruka usohoke. Mbabarira mwana wanjye, sibyo? Kaduca aha ngaha niyo hafi.